Kuri 320,000,000 ariko zirimo n'ibiganiro, iyi nzu uyu munsi bagukorera mutation. Ni inzu nziza iri mu kibanza kinini yisanzuye, iri moderne nk'uko ubibona. Ni inzu nziza rwose kandi ifite n'akajardin. Ni ibyumba bine, douche na toilette enye, ifite salon nziza. Reka tuyinjiremo dutemberane. Ndebera amatara yayo, reba design yayo, urebe amarangi iteye. Iyi nzu ni nziza pe. Tuvuze ko mu Rwanda hasigaye hari abenjeniyeri b'abahanga, ntabwo twaba tubeshye. Reba igikoni cy'iyi nzu, ihera ijisho, itegereze neza urebe utubati turimo. Reka tutabatindiye tuzamukane muri escalier, tukomeze kubereka ubwiza bw'iyi nzu. Reka tubinjize mu cyumba cya principale, murebe iki cyumba ukuntu kimeze. Ni icyumba cyiza cyisanzuye, kirimo urumuri ruhagije, giteguye neza, gisizemo amarangi meza. Reka dutembere no muri douche yacyo, murebe uko imeze. Iyi ni douche na toilette y'iyi nzu. Kadukomereze ku kindi gice cy'iyi nzu cya rooftop. Irebera iyi rooftop nawe, yisanzuye kandi ifite view. Guys, tuvugisha uyu munsi tukugeze kuri iyi nzu batarayigura.